Iki kirunga rero cya Nyamuragira kiri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyongeye kuruka. Icyakora nta ngaruka iri ruka ryateye cyangwa se ryagize ku batuye mu mujyi wa Goma no mu nkengero zawo. Cyagumye iyo ngiyo kure, ntago kiri hafi y'abaturage cyangwa se hafi y'umujyi. Iki kirunga rero kibarizwa mu birometero birenga 20 uvuye mu mujyi wa Goma. Icyakora nubwo kiruka inshuro nyinshi, akenshi usanga iri ruka ritagira ingaruka mbi nk'uko bikunze kugenda iyo ikirunga cya Nyiragongo cyarutse, dore ko cyo kiruka kikarukira mu mujyi wa Goma ndetse kigahungabanya n'abatuye mu nkengero z'uwo mujyi, cyane cyane umujyi wa Gisenyi. Nyamuragira rero yaherukaga kuruka mu Kwakira umwaka ushize, icyo gihe ntabwo nabwo nta ngaruka mbi byagize. Kuri iyi nshuro rero abahanga bagenzura ibyiruka ry'ikirunga bavuga ko ibikoma byacyo biri kwerekeza muri pariki ya Virunga, aho amafoto rero ya satelite yerekana ko bimaze kugenda ibirometero 7 byerekeza muri icyo gice cya Virunga. Ikigo rero gishinzwe gukurikirana ibyiruka ry'ibirunga cya Goma Volcanological Observatory cyangwa se OVG cyemeje ibyiruka ry'ikirunga, gishimangira ko iki kirunga rero cyari kimaze iminsi cyerekana ibimenyetso byo kuruka, kuko nubwo bitaragaragara inyuma, ariko mu nda y'isi cyari kimaze igihe kiruka. Abaturage rero basabwe gutuza kuko ibikoma by'ikirunga bitari kungana cyangwa se bitari kugana ahantu hatuye abantu, hadatuye abaturage, ahantu bitabateza umutekano muke. Ahubwo rero biri kugana muri iyi pariki nk'uko nahoze mbivuga hejuru, muri pariki ya Virunga, nk'uko byatangajwe rero n'ikinyamakuru cya Actualité. Muri 2021 rero iki kirunga cya Nyiragongo cyararutse gihitana ubuzima bw'abaturage, abandi benshi barahunga barimo n'abahungiye mu Rwanda, ndetse ibintu byinshi birangirika mu mujyi wa Goma, cyane cyane ahegereye ibirunga, abegereye kiriya kirunga cya Nyiragongo, dore ko cyo kiruka ntikirukire munsi ahubwo kikarukira hejuru kikohereza n'ibikoma byinshi. Yari Claude nk'ibisanzwe, iyi ni ya channel ibagezaho amakuru meza kandi ukwiriye kumenya. Kanda subscribe ubundi tujye tubana umunsi ku munsi. Murakoze cyane rero, bye.